None se ubu ngubu papa w'uyu mwana ninde? Ndi waguteye? Ntawe nzi, numva bavuga ngo ni Kazungu, nibwo nzi gusa. Wumva bavuga ko ari Kazungu waguteye? Nuko numva bavuga ngo ni Kazungu, aravuga ngo azamfasha nawe ngo agure imyenda. None se wowe uri kuvuga ngo wumva bavuga ko ari Kazungu waguteye, wowe uza guteye inda, apana wowe wumva bavuga ni? Ni Kazungu, njyewe niwe nzi gusa. Bavuga ngo azamfasha ngo amuguringa imyenda. Mvuye kubyara nta myenda yamuzanira, nta n'igima aramuzanira, nta n'isabune aramuzanira. None se Kazungu mwahuriye hehe kugira ngo agutere inda? Aba mu Ntombe. Mu Ntombe ni heza? Hari haruguru kwa Nuza, kwa Mama Rinde. Kazungu se yaguteye inda bigenze bite? Mwabyumvikanyeho? Yagushukishije iki? Mu bigaragara yaragushutse. Yagushukishije iki? Njyewe yarambwiye ati yarambwiye, njyewe najyaga nyine kumutekera, yajyaga mu kazi, aho ati: "Rero jya kuntekera, ndaza nijoro." Nibwo nageraga nijoro rero. Wagiye kumutekera, aza nijoro, bigenda bite? Nibwo nayitwaye rero. Kazungu uwo nguwo, ngo Kazungu, urabizi neza ko ari we waguteye inda, cyangwa koko uwaguteye inda ntabwo umuzi? Ndamuzi, niba ningo numva ngo ni Kazungu rero twakoranye se. Wumva ngo ni Kazungu waguteye? Mm. Umwana se Kazungu yari yaza kureba umwana? Ntago araza. Umwana se wamwise nde? Yitwa Nezeza Brian. Ninde wari mwise iryo zina? Ifuti Brian. Ni njyewe. Nezeza? Ifuti Brian. Ariko ubwo bivuze ko nawe ubikora utabizi cyangwa utabitekereza, baragushuka? Oya, ntabwo ari ukunshuka, njyewe wapi. Ariko ubundi Kazungu yagushukishije iki? Kazungu yaraje kwa muganga? Yaraje. Yazanye iki? Imigati twayiriye, yarampembye nayo. Kuvuga ngo umugabo yaguhembye imigati? Twayiriye. Muze, umukobwa yavuze ngo bamushukishije jus. Ngo ni jus ngo yanyweye, bamuguye ngo niyo mugwa neza. Oya.